sinje njya navuka kugira ntazabura umuntu zamburanira cyamamare ndazicuruza ariko sinayirya sinayikoraho ubindenganyiriza unzi wese akaba ndenganya ngo nabaye umwana mubi nakoze ibinibi iki niki ibintu nk'utwo nyine twabana ugisanga kana kari kwibaza ngo mama ko yagiye ndarya gute ako nge neribazaga ngo nta muntu wamenye ibiryo ngo ngiye mbirye what's up my people this is the young boy chino kutoka kwisanga tv huko mubisanzwe rero kwisanga yacu iri gutwika muri kumubona imbere ya kamera ni wa muhungu derutse gukorana iwana wakundanye nande na strawberry muramubona rero akaba yarareze yakamwana yakoze iki niki niki ariko uramubona ari mu kaduka yitwa nde man it's obvious witwa nitwa Sadiki Serge w'inzobe kunzi kuku kunzi abo kazina wari kumundi wita kunzi iryo zina biro bivuze iki ya yanike makunzi ya yitwa yanike na nitwa kunzi ya akubwo twari turi kumwe muri interview twakoranye hari ya ipfi wanyu irobora ibyibuka eh wambiye ko usana yanike makunzi n'abafana bikubwira akubundi yanike mukunzi ramukunda ya bo ndamukunda cyane ten cyane wifuze no gura nawe nje nifuza kujya wawe nje cyakuzara papa we nimba ari papa bundi wifuze kureba nyene wenda urugero sibyo ntanuye n'urugero nkanje ntabwo nziviye wanjye sibyo jero nje ni numvise ngo umusaza yitabye imana nanjye njya gushyingura ari je uvuga ramukunda ari je ari je viewe Yabari viewanje. Ya. Birashoboka. Hari je papa yabari papa wanje. Rero kuba nahora nawe byanshimisha ariko icyanshimisha cyane kurushaho no kumenya wabo, nkamenya mama wawe na papa wawe. Bako mama wanje mana wasanga yari shadibu. Ngo wasanga mama yari nde? Yari shadibu cyane. Akaba ariyo mpamvu papa mukunzi yamwe. Kati. Katin. Ese nkuko mubibona rero ndi kumwe na Sadiki Zizo mongo wa Kempo byatari asana na mukunzi yanike nicyo kintu bamuziho byatari so ariko none n'ikindi cyane twamusuyana korera inkingano cy'ubushize mwana kibonye twari turi home w'abana ba ariko none uyu munsi twamusanzana korera nyirizina na niteze imbere byatari tunashikariza n'abantu baturanye nawe kuza kumuteze imbere so none ubundi ya Sadiki Zizo so tugira tunaganira ubundi ariko ubundi wowe warumeze ya ndaho ndakomeye ndacuruza murabibona hano ni wanje bega hano ni wanje niho byose bega niho akazi kanje kose kaba kari no mu buzima n'umushyitsi wanjye nka Strawberry mucaje konsura ni hano yahita atakara muntu wese nakomeye akubera iki ibiganiro byawe ugunde kugaruka kuri Strawberry manamu nabisi ko mwakundanye ariko kubiri kukunda kumugarukaho cyane ya yagiye nyimukeneye mbega yavuye mu ninga kwa kandi nyine yanjanye mu rukundo arunsigamo uracyamukunda ya cyane ten cyane cyane ngo mubonye amukorera iki ya umba iki kuri Strawberry mba mwarakundanye byanyabye nuko bacuri kumwe ndi kumukisinga ngo nuko wa muri Tiri kumwe nawe amagazi imbere gutse ndi kumureba nkino microphone nkamukisinga gusa. Naye tam. Uri gutkiga kuri kamera. Twimanukira ku makisi yanjye nawe sibyo. Eh. Ya. Nicyo kintu cyari tumanye nemukumbura. Eh. Ikintu cya mbere kundira Strawberry unamukumburiyeho ni kisi. Ya nyene. Wende umuntu yawe kisinza abagwaye byose. Ya. Emu flow banza ariko Strawberry ye yarateguraga uzakaze yakoze man nge na ma award four award muki award nyene nyene mukazi yakoze yakoze akazi kenshi kaka ndombye mu interview ushize ngo ni ngo ntaje ngo niki anawe shusho be uzara kandi kazi no wambiye ngo ni arye ngo Guni nyine umukino wagishuti amakipe reba amakipe ajya akora imyitozo noneho imyitozo ni nk'umukino wagishuti nta kuvuna nawe birimo
ariko iyo bagiye muri mu mukino wa nyawo baravunana maho nyawo utuntu utwo urumva ako njyanye no mukino wa gishuti ntabwo yigeze mvuna ako yananyengije kwa ko yansize yanjyanye mu bintu byinshi ndararuka randarura ndarura birangira nsize aracyo mu ya akusunde zizo kuva wakundana na strawberry kuva yabana umustari ntarimwe murahura ya yaje hano mu rugo aradusura nanjye akomusura aho yarari nyine mu rugo ya tujye tunacatinga no mu bega no umuntu nyine tu ex mukuru ya nakundanye bikaze ten nise ni nk'iki wabyira byibuze abantu b'ikigali bazi kuri strawberry akantu byibuze umuziho katazwe ikigali urabona ko umuntu ageze ikigali abagerageza kugira umunyamugi ntakahe kantu ziko mu cyaro strawberry bamumenyaho wavuga bamumenyaho nk'umunyamugi cyaro nk'uye nk'umuntu wavuye mu cyaro akaba umustari akaba umustari akunoneho kuba ari umustari akaba yarageze ikigali agatwika ni nk'akahe kantu gasekeje byataye nawe wabonaga ari gukora kakagusetsa mana maybe ntabwo nari nzi ko tuzahura sibyo ndabona maybe ya nakundaga guca iwabo buri gitondo kwa kwao bari baturanye kantine kwa Dr. Odari. Odari murumuna y'ibyiringiro. Nandi murumuna narindi nshuti y'ibyiringiro. Mbononeho kwa ko naraga nci wabo. Mbega yabyukaga mu gitondo ahagaze hanze ategereje ko ari bumbone. Urumva? Ategereje ko abana zizi. Cute boy. Agomba gutambuka hano. Ya. Muko atambuka n'amahirwe navuga wenda yagize asanga nziranye n'umwana baturanye. Yese mu gati se. Wazamba urukamuza na mpampe. Nana byiringiro turahura arambwira ati mana hararuguru hari icyuki gikata. Nana mu gati okay. Aratwika. Sawa. Ndavuga ati nzamubona. Ndatambuka ngeze wabo ndamusuhuza bisanzwe. Ya turaciringa. Ahubwo nge wa mwana wamuje nawe byarangiye noneho. Mu muremera mu kubita kanu. Ya kubera ko yamuje n'umuntu nifuzaga nanjye ku kigo yitwaga Miss nanjye nitwa Mister Strawberry tu kushye ku kigo cy'amashuri school ya school yari Miss we noneho bamutwa ati yamamaje shiga kubwiza uburanga bwiwe bahita bamubwira ati baravivuye turagukobwe ni cyamo marina babaje kureba basanga ngiye nawe cewe twahita duhuza nawe zizu uyu ndi abantu bakora ishyigano bakunda kugaruka ku bakobwa bagukunda bagukunda uburanga bwawe isura yawe uri inzubi n'umutipe usa neza byatari ibyo bintu ubigarukaho gutibonye abantu b'abakobwa baravuga ati Sadiki zo ni mwiza ariko noneho hari mistake zitandukanye yagiye akora izi n'izi ariko noneho ntago njye nakundana na Sadiki zo bitewe na mistake izi n'izi n'umutipe wagiye kurera mu buzima buri tag life uri kumva iryo jambo yeah. Tag life ubuzima bukomeye ya njyewe ibintu ubonye abakobwa uri looking uri handsome boy ibonye abakobwa nkabo ngo bari kuvuga ngo umutipe nka Sadiki ni umutipe uri mwiza byatari ariko noneho ni umutipe wagiye ukorera mu ngeso mbi zinizi icyo kintu gitekereza iki ku giti cyawe imbere yawe n'imbere y'Imana n'imbere y'iyi kamera mbo ntacyo na kimwe ngiye neza nkora ntacyo kubera ko ya iyo ukoze ibyaha no mu ijuru bajya bavuga ati pasiteri arageza akavuga ngo wakwihana wakana kuko Yesu agiye kuza uriya muniga mana sibyo bira Jesus bavuga no mupampe wanje sibyo ya Yesu ugiye neza Yesu Yesu Jesus no mupampe wanje urumva nundi yaranamimukiye ubutabwa yaraje uzi no mukoreye bamushyize ku byapa nyine bamushyira itangazo bamwanditse ikageyo Ya muri society twakuriyemo ukabona abakobwa bavuga ati Sadiki zuno mutipe mwiza ariko none ajya kurira muri tag life ubuzima bwo kumuhanda n'ubuzima butandukanye n'ubw'abantu
ubindenganyiriza unzi wese akaba ndenganya ngo nabaye umwana mubi nakoze ibi nibi iki niki ibintu nk'utwo nyine twabana ugisanga kana kari kwibaza ngo mama ko yagiye ndarya gute ako ngene ribazaga ngo nta muntu wamenye ibiryo ngo ngiye mbirye kubimena gusa wewe ukabimena ariko ikintu cya mbere nshimira imana iriya mupampe wanjye sibyo nyine yarandaburije yanteje imbeba sibyo ariko ikintu cya mbere nshimira imana ntabwo yigeze njyana he handi bajya bambara ibikomo ibaza umuntu akakugurira igikomo utari umwana we imbere y'imana sindamba na sentare sinjye njya navuka kujya nazabura umuntu uzamburanira cyamamare ndazicuruza ariko sinayirya sinayikoraho ni ukubwira ngo wowe wabaye muri tag life muzima nyine bwa bundi bwa buzima budushyira muri crise bwa buzima budushyira mu bintu bikaze ntabwo nubwo wagiye bukuriramo ariko ntabwo ugeze ugera ya magambo i Madrid ntabwo nigeze ngera i Madrid mbega wenda nk'ikimenyimenyi nk'abapampi bazabyumva i Madrid i Madrid ni imageragere cyangwa mu miyove utuntu nk'utwo buriya mu miyove nk'iyo ngiye guhangara harya mu kabasazi nyamagara nkahita ndeba biri aho akurikira nkavuga ati mfite inka nazororera hariya kumbi ariyo abantu benshi nk'igihumbi ariko njyewe ntabwo nigeze mbijyamo ntabwo nigeze ndaburiza cyane nyine si byo nabaye marine ya abantu bose murabizi shopping yanjye iwanjye sizu shopping ya hano ni iwanjye ndatuye nshima imana ndacyariho ndahumeka ndabazi ko nagiye piri Madrid piri ya ndacyariho ndahumeka urumva kandi n'ubundi nzakora ibishoboka kandi nibizanga tuzagerageza cyamamare hafa Yes nkumara n'umusuno umusore rero ufite soga nkuko byagaragaye mu kiganiro twagiranye mbere nkuko mu muwa n'imbere n'umusore w'inzobe yitwa Sadiki Zizu umunyereka afite no kosana yanikiye mukunzi niko abakunzi benshi bamuvuga ariko none yabaye umusore w'umunyamateka hano ku gihembe no mu mujyi wa Musanze sibyo ra mana njewe intara ntazi mu gihugu aho ntazi ni mahama ya ako na minsi bike ya nzamenya ya mu gihugu cyose ya i Madrid bo ari umu tipe twakundanaga yitwaga Mado Wado Ordo Madrid de Santos sibira birye zina ngo Mado Ordo Mado Wado Ordo Madrid de Santos ya ni mu Espanyol no mu pampe afite nk'imyaka nka 80 ya numusaza ariko iyo duhuye ajya avuga ati wakana ubonye ukuze avuga ati wa musaza we wambonye mu buto ahubwo ntegereza mu mamesa nzaza ndi gutwika uwo musaza si mwahuriye ya kuba muzi ni sebukwe w'umupampe bita Kamugi Kamugi Kamuzungu muri flow hadashyaza ya Kamugi ni sebukwe ariko papa sebukwe yitwa Mado Wado Ordo Madrid de Santos ingofero ni iya kabiri naguze ariko iyo mubonye nta ngofero yambaye kandi ari umusaza ntagatakira ngo nemere papa wanjye ya yesi nk'uko mubona rero ni umusore w'umutwitsitswa Sadiki Zizu ni umusore uteje imbere bya tare yateye imbere yagiye yakurana n'abantu batandukanye bagiye bagafata barimo ya kamwani akabamo n'undi musore kwini ukomeye muri iki gihugu cy'u Rwanda witwa Strawberry ariko noneho rero ubu ngubu ari kempo arakwamye icyo twabwira abantu nk'abo ngabo abasitari bagafashe bagiye bamenyana nawe niba muzamure afite impano ashobora gukina filime agakora n'ibindi bintu bijyanye na comedians ariko noneho icyo nshaka kuvuga muri rusange ni uguteza imbere impano z'abantu bano ku gihembe ku bantu bagiye bahaturuka so Sadiki Zizu tunasoza rero gira ikintu ubwira abapampi bawe b'abantu baba hano kempo n'abantu b'abapampi bacu bagiye bava hano kempo bagiye bagana hehe ku musozi yaryo bahita ku musozi bahita Madrid ni iri yabahita Piri oya ndavuga ku gasozi ki eh kumugisha mva nkubwire sibyo mane ku myaka ubutana akubwiye ati hano mamaze imyaka 20 n'iyi sibyo ya nitwa Sadiki Serge ndi impunzi bigendera fieri niyo ngeze nyabugogo mpita nkweramo igifomo nkavuga ati ndi cyamamare kiraruguru
abari Madrid abari Efiria Efiria nyene bo muri paradiso ya Efiria nyene ni muri paradiso igeze yo ibibazo bita bishira ya inzara irashira nange kubangana gutya ntago ari kuvuga ngo Uyu neza ariko ndashonje man ibiro umuntu ngano nange gutya umuntu shonje se bari muri boutique Mani petike warya miki uziko nyamburara kandi birimo cyake nyine ryise yes komeza ubwira bo nyine igihe ya bakristo abogari namwe bavandimwe dusengana strawberry shushube yakamwana uzagaruka sha mano sitanje turuza byeri wakana we sharara kuzata ya peace man ndakwemera ndumfanizi ya kindi kiriho hano ni wanje No, nkorera nyene buri kimwe subyo. Bo rero ndabashimiye cyane. Yeah. Wow. Yes. Ni Sadiki zizuno mucuruzi akaba numushinyi w'amafilime atandukanye cyane, numutipe uri cute byatari afite inzobe ishobora gukundwa n'abakobwa. So icyo nkubwiye rero gira muri Key 4 umushashireho ikintu cyose urabona ko turi muri shop yiwe nubwo ubona ko afite utuntu dukiye duke two muri two ku meza so umunsi iri imbere agiye kwiteza imbere azanemo n'ibintu byagutse so icyo nkubwira rero garuka uzi umuteza imbere unamuzamure so ikindi nanone ni kwisanga TV muri kumwe nitwa The Cops cyangwa se Young Boy Chino kutoka Kempo ya Gihembe So, nibye, kora subscribe, share and comment. Keep up my fans.